Eric Kevin. Ndabizi n'ubundi umuntu wanjye, abantu banjye, abana banjye bakomeyeho bashaka ibyanjye byose bihereye abana banjye. Story ni ndende, ubuzima ninjiye muri danger. Agasima hanze, ntabwo mbivuze nk'ukuri, bivuze nikinira, ntabwo mbivuze mbikuye ku mutima. Uya rekera abanjye, rekera ibyanjye, rekera abana banjye. Wowe babeho, wowe babeho. Ibintu wanjye, ibintu byanjye, abana banjye, ibintu byanjye. Ninjye nyir'uburanga, ni njyewe byose, ni wowe wampaye byose sha. Ntabwo natenda ntakuvuze nubwo naba ndeba nte. Abana banjye warabamaye bashaka, wabamaye bakeneye, ntabwo nekuza basigesha. Oya, gumana ibyanjye, gumana abanjye, mubyeyi yanjye, mubyeyi wanjye wampaye byose. Ntabwo neze no kuzakwanga nubwo bandangaza bashaka kukujyana sha. Ntabwo nakureka nubwo byaba bigenze gute. Focus. Yeah. Kripa. Ni gute umbona uko ushatse? Ni gute ufata uko ushaka? Ni gute ubona uko ushatse kandi ubona ibyanjye mbikora kwa jeri? Nakazi ibyo mfite kugira ngo wumve ibyo ukeneye byose mbifite. Naguhaye byinshi, nta kintu ntaguhaye. Waba uri umuvandimwe wanjye cyangwa se nta naho duhuriye. Ni gute umbona uko ushaka? Ni gute ufata uko ushatse? Ni gute ufata uko uteze? Ni ibyo ushatse narabiguhaye.